Kabaye, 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 kabaye! Noneho mu gihe muri Isiraheli no muri Irani bari guturitsa bombe, i Nyarugenge bo bari kwiturikiriza imisuzi. Mu gihe Yakara ari mu kiganiro, baturikije umusuzi, agira ngo ni satani kabiri y'Abarusiya babarasheho. Ati: "Byatangiye bite rero?" Yakamwana yari kumwe n'abakobwa babiri, umwe aturitsa bombe, Yakamwana yikubita hasi, agira ngo ni bombe y'Abarusiya baturikiyeho satani kabiri. Mudatinze kanze mwiyumvire namwe iyi bombe y'umusuzi. Ati: "Ibintu birakomeye, Nyarugenge birakomeye." Ati: "Genda." Wagira ngo aturikije moto. Burya nawe cyakora wibeshye turi kumwe mu buriri, baza dusa mpita njya kurara muri salo. Wari udasura se? We nagusura, hari umuntu uda Saba yageze kunsurira, ndamubwira ati: "Mbabara, ntuzongere." Sha twiyoroshe couvre-lit, noneho umusuzi uheramo, umwuka w'umusuzi uheramo, uravuga: "Mana, kuko ibi ni ibi." Cyakora ntabwo uri kunuka. Ntabwo ujya unuka. Ni ubugome ndengakamere. Yakukuntu yanga Ni umusuzi. uko uwuturikije cyane, ariko ntabwo uri kunuka. Ngenda aturitse nawe. Abanyamakuru wagira ngo aturikije moto. Ese byari ikintu kimwe, Esther, ikintu cyane bamurega yuko ajya atabasha kwihangana mu bintu bijyanye no kunyara. Kunyara. Igihe ari mu kiganiro agashaka kunyara, ahita aturumbuka. Rwose ntabwo Akiruka. nabishobora. Nawe arabizi. Ntabwo ari we gusa. Ntabwo Ni abagore bose banywa Primus, ntabwo ari uyu gusa. None se n'inyuma byaranze se? Umugore unywa Primus uwo ari we wese, Ese nywa Primus? Niyo umutindije gato ashobora no kwinyaraho. Ntabwo ari Esiteri Ntabwo gusa. Nawe umpaye subscribe, icyo nkukundira uri umuntu w'umugabo. Imana izaguhe uzabyare hungu n'akobwa, nuko uri umuntu w'agaciro we, nuko uri umuntu w'umugabo. Wadushyigikira ukadukandira subscribe kuri iyi channel, utazabicikwa n'izindi nkuru zitandukanye zo hirya no hino ku isi. Ndabakunda, ni umuhungu wanyu ubakunda kubi. Nanjye munyereke urukundo, nanjye munshyigikire. Mugenda, ndabakunda, muri abantu b'abagabo.